ibitekerezo by'umuntu iteka ryose bisigara mu bantu. Ibitekerezo by'umuntu birangazwa n'umuntu, kuko iyo umuntu akuvuze abagusinyaye, iyo agusinyaye urahindukira ukareba aho ari. Iyo urebye aho ari ubutaye intumbero wajyagamo, tayari n'amasezerano yasigaho ukajya kurwana n'umuntu utitwaje intwaro z'Imana. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo, biravuga ngo niwo mwuka ukorera mu bategeka iyi si y'umwijima, hanyuma hakaboneka irindi sanzure rigerwamo n'umuntu wabyawe ubwa kabiri. Iri rigezwemo n'uwabyawe ubwa kabiri, Imana yinjira aho ishaka kwinjira ikagera aho ishaka kugera, kuko mu isanzure ry'Imana niho habitse iby'imbaraga zayo. Noneho ibyo mukoresheje amaboko y'abantu mu isi y'umwuka biri ubusa. Niyo mpamvu umuntu uri mu Ijwi ry'Umukanguzi. Mwami Imana yacu, muri ubu buzima niwe duhanze amaso gusa. Impamvu twitanze kuba mu iyi saa sita nuko twamenye kuri Imana ivuga kandi igasohoza. Iri teraniro ririmo abagore n'abagabo, ririmo abasore n'abakobwa, ririmo abasaza n'abakecuru, ririmo abakomeye n'aboroheje, ririmo abakora n'abadakora, ririmo abubatse n'abatarubaka. Tuzamuye icyubahiro cyawe, tuvuga ngo ushimwe. Ijambo ryawe ryaragitubwiye ngo ushimirwe iby'imirimo ikomeye wakoze. Uri Imana ikora ntawe ibajije, uri Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Kandi Dawidi yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, keretse imirimo wakoze. Aravuga ngo ndangije nkuramburira amaboko, umutima wanjye umarwa nk'urukumbuzi, nk'igihugu kirembejwe n'amapfa rwose. Iri teraniro riri imbere yawe, dufite ibyifuzo bitandukanye. Ijambo riratubwiye ngo ni wowe wenyine, ni wowe ugira uko ubigenza bikemera. Abantu bananiwe, wowe urabikora, imbaraga zawe zikagaragara. Aba bantu b'Imana bari mu iri teraniro, hari abo turi kumwe aha ngaha, hari abari ku yindi migabane badukurikiye. Turasenze kugira ngo ijambo rigiye kuvugirwa hano ryerekere ku mashimwe yawe, rigira aho ridukura n'aho ritugeza. Kandi Dawidi yabivuze neza, yaravuze ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye tunejejwe n'imirimo wakoze. Iyo wakoze 2019, iyo uri gukora muri uku kwezi kwa mbere, iyo izakora muri uyu mwaka 2020, icyubahiro cyose, ishimwe ryose, gukomera kose ni ibyawe mu iri teraniro. Tugukuriye ubwatsi, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu. Aya mashyi ni ayawe, izi mpundu ni izawe, kuko uri kumwe natwe mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Kadusome umurongo wa mbere mu gitabo cya Zaburi y'150. Umurongo wa mbere mu gitabo cya Zaburi y'150. Abo twagiriwe umugisha wo kuba turi kumwe ejo, twasomye icyo gice cyose. Gifite imirongo 6 muri Bibiliya, dufite yo muri 93. Hanyuma uyu munsi ndagira ngo dusome Zaburi y'150, umurongo waho wa mbere. Aravuze ngo mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, amen. Akire neza iri jambo ry'Imana. Mwanyemerera tukahasubiramo dukoresha ubwenge butekereza, tudasomye gutyo gusa. Haravuze ngo mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, amen. Akire neza iri jambo ry'Imana. Abantu tutaziranye, nitwa Ev.Anicet Niyomugabo, dubatse, mfite madamu n'abana, hanyuma sengera kuri paruwasi y'i Remera. Tugize umugisha wo kuba mwari no teraniro ryo gushimira Imana. Umuntu ushima Imana ni nawe ushimisha Imana. 100% iyo umuntu ashima Imana arayinezeza, kandi iyo umuntu anejeje Imana aba ari mu ntego y'icyatumye aremwa, kuko nta kindi cyatumye Imana iturema kwari kugira ngo tuyihimbaze. Rero guhimbaza Imana ni ikinyarwanda rusange, icyuzuye mu kinyarwanda turavuga ngo ni ugukeza. Ariko gukeza bishobora no gukorerwa umuntu, ariko umuntu burya ntabwo ahimbazwa. Kabone niyo twamuha ikindi cyubahiro ariko umuntu ntajya ahimbazwa,
kuko guhimbaza Imana ari nako kwishimira bikorerwa mu birere bitatu. Bikorerwa mu birere bitatu, haba no mu mubiri. Iyo mvuga mu mubiri mba mvuga ibigaragara. Kabiri, haba mu isi y'umwuka, umwuka wera, ndetse n'ikuzimu bwaho, mu isi yanduye, naho icyubahiro cy'Imana kigerayo. Birigaramu yarabiririmbye aravuga ngo urukundo rw'Imana rusumba izuba, rusumba ukwezi, n'ikuzimu ruragenda. Ahantu hose hagera urukundo rw'Imana haba hakwiriye n'icyubahiro cyayo, kuko ishusho y'Imana ni urukundo rwayo. Iby'imbaraga z'Imana ni ugukiranuka. Iyo tuvuga gukiranuka ntabwo byumvwa na buri wese keretse umuntu uri mu isanzure ry'Imana. Rero hariho amasanzure atandukanye, aho twita muri netre cyangwa nete. Njya nkunda kubibabwira, iyo tuvuga internet, kwinjira mu isanzure, iryo ni iry'ikoranabuhanga. Tuba duhishura isanzure ririho ariko ritabonwa n'amaso yacu, ariko kandi rikaba riri aho turi ku buryo twaharebesha ubwenge tutaharebesheje umwuka wera, kuko ririya sanzure ribonwa n'ubwenge ariko ntirebwamo n'umwuka wera. Hakaboneka irindi sanzure ry'isi y'umwijima, muzarisanga mu gitabo cy'Abaefeso igice cya 6. Pawulo yarahavuze, aravuga ngo ntidukirana n'abafite inyama n'amaraso, dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Byari ijuru ry'umwidagaduro Satani yari ashinzwe kuyoboramo ibirori byo guhimbaza Imana. Umunsi yigiza akahebwa acibwa mu maso y'Imana, atabwa mu isi yanduye, hasigara abadayimoni batari ku ruhande rw'Imana, batari no ku ruhande rwa Satani, aribo twita devo. Niyo myuka mibi ikorera mu batumvira Imana. Iyi myuka mibi ishobora kuyobora irisanzure turimo, kuko mubanje umurongo waho wa 10 Bibiliya iravuga ngo niwo mwuka ukorera mu bategeka isi y'umwijima. Hanyuma hakaboneka irindi sanzure rigerwamo n'umuntu wabyawe ubwa kabiri. Iri rigezwemo n'uwabyawe ubwa kabiri, bwa mbere atakaza communication yakavukire y'umubiri, kabiri atakaza communication ye n'isi y'umwijima, icya gatatu akaba mu mwanya umwe abonwamo n'Imana, nawe akareba Imana. Uburyo uyu muntu uri mwari no sanzure areba iby'isi itareba, yumva iby'abanyamubiri batumva, ageraho Satani atagera. Ibi mujya muvuga ngo nta urageraho Satani atabasha kurasa umwambi, naringize ngo mbabwire ko aho umwambi utagerayo. Umwambi wa Satani aho ngaho ntugerayo. Ni isanzure ry'Imana, umwambi wa Satani ntujyayo. Ntabwo ushobora kugerayo niba umuntu atatinyuka kujya kunywa urumogi ngo runywere mu nama mu isibo y'abasirikare. Muratekereza ko ahera h'Imana dayimoni yapfubuka yijya kureba yiki? Murakoze. Aha Bibiliya ivuga ngo mushimire Imana ahera hayo. Ahera h'Imana ubwayo, ahera h'Imana ubwayo nahuzuye gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'Imana niko kwera kw'Imana, kandi ni nabwo burinzi bwayo, kuko umucyo w'Imana uturuka mu gukiranuka kwayo niwe uporoteje, niwe urinda abakiranutsi bayo. Noneho aho bari hose Bibiliya iravuga ngo nibo yishimira, abera bo mu isi nibo mfura Imana yishimira. Bene uyu muntu yezwa n'iki? Bwa mbere yezwa no kumenya rwose imirimo yakorewe muri Christo Yesu. Iyi mirimo yakorewe muri Christo Yesu igaragaza imbaraga z'Imana. Ndagira ngo munyumve, izi mbaraga z'Imana ntizigaragarira mu gutera ingumi, ntabwo zigaragarira mu gipfunsi n'imihini, ntizigaragarira muri komba, no, kuko Imana kurwana kwayo ni ugukiranuka. Ikiranutse ibinesheje urugamba, n'umuntu wayo yakiranutse abahimbarije Imana mu isanzure ryayo. Kuko nimujya kurwana izindi ntambara zitari ugukiranuka, muba mwinjije izindi sharije zitabareba, muba muzinjije mu isi y'umwuka. Muzasome Bibiliya. Pawulo abwira aba Efeso ntabwo yababwiye ngo mufate intwaro mujye kurwana, yarababwiye ngo mwambare intwaro zose z'Imana, ngo kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Ubwo birarangiye, intambara ntirangiye. Mwambare intwaro zose. Ntabwo ababwiye ngo nimuzafate mujye kurwana, ahubwo muzambare intwaro zose z'Imana, ngo kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Imana ishimwe. Ngo none kugira ngo mubashe kunesha wa mubi, izo ntwaro nizo zikingira iyo myambi. Iyo umuntu afite intwaro byanze bikunze
n'umuntu utazi ko uyu muntu arwana uhita ubimenyeshwa n'intwara agendana. Ntabwo ari ngombwa ngo uhamagare Satani ngo umubwire ngo ndakwirukana, dayimoni ndakwirukana. Iyo umuntu yambaye gukiranuka aba ari mu ntambara irwanya Satani. Kandi iyo wambaye gukiranuka uba uri mubera bahimbaza Imana. Gushimira Imana hera hayo ni ugukorera mu by'Imana yategetse gukora. Ejo twabonye ko impamvu abantu batabona ishimwe nuko babaho bategereje iby'Imana izakora mu bushake bwabo, badashaka ngo Imana izakore mu gushaka kwayo. Rimwe na rimwe babona iby'Imana yateguye kuri bo bakavuga ngo kubera icyo ari byo waje, kubera icyo ari byo wazanye, kubera icyo ari byo wemeye. Impamvu ari byo yemeye nuko yitureberaho tutareba, ituboneraho tutazi. Ndagira ngo mbabwire ko umuhanga wa none kugira ngo arebe mu isanzure ry'ahazaza akoresha ikirere cya none akamenya ejo. Ariko Imana ntikoresha none ngo izamenye ejo, iricara ikareba none n'ejo n'ejo bundi. Abize astronomy murabizi, kugira ngo umenye uko izuba ry'ejo rizamera n'imvura y'ejo upimira ku bukonje n'ubushyuhe bwa none. Biravuze ngo ubwenge bw'umuntu mu isanzure y'umuntu rigarukira aho ngaho. Kabiri, ntabwo umuntu ashobora kwihuta biruta uko imbone y'amaso yireba. Aho amaso yawe areba niho uvuduka ukagera. Muri hano mbaganiriza ijambo ry'Imana, aho amaso yawe areba niho haguha umuvuduko wirukankamo. Niyo mpamvu mutazi bizaba ejo kuko ntimuzi uko hagenda. Niyo mpamvu rimwe na rimwe umuntu agera ejo akahagera na kwicuza. Umunyarwanda yaravuze ngo akagerana ijambo rivuga ngo iyo mbimenya. Iyo mbimenya impamvu ibaho nuko twebwe tutareba mu isanzure ry'ahazaza. Niyo wakoresha mikorosikopi, niyo wagira gute, niyo wagenzura iki, ntushobora kureba ejo hazaza. Ntibishoboka. Ejo hazaza uhagenzura ukoresheje none. Asante. Ejo hazaza uhareba ukoresheje none. Imana data wa twese ku bwayo ntigira ejo hazaza. Ejo h'Imana ntihabaho. Imyaka 1000 imbere y'Imana ni nk'umunsi, kandi 1000 bimaze kugera mu bwinshi. Ubu bwinshi iyo tuvuga ibinyagihumbi, mwebwe nuko tubyumva gutya mukagira ngo numubare 1000, tuba tuvuze ibitabarika. Niyo tuvuze isanzure tuba tuvuze ahantu igipime cyaho kitagaragara ku buryo ni isanzure rishobora gukorerwamo byose. Isanzure ry'Imana, Imana ubwayo ireba none iri none, ikareba ejo iri none, ikareba hashize iri none. Niyo mpamvu ivugana n'abayizera bayishimira hera hayo. Haleluya! Iyo bayishimira hera hayo ibabwira n'ibizabesho, itagendeye ngo ikirere kizaba cyifashe nabi, itarebye ngo imihanda izifunga, itarebye ngo ibyorezo bizaza, itarebye ngo ibyiza bizatera. Irebe ejo hazaza ikabona mu bushobozi bwayo izakugezayo, yarangiza ikahavuga nta nubwo bifite. Mumera ikiganza umubwire ngo aho yavuze izagushyitsayo. Iyo tujya kurebesha twebwe turi none, tuhakoresha amakuru yo kwikofi, tuhakoresha amakuru ya niveau d'étude, tuhakoresha amakuru y'umuryango tuvukamo. Niyo mpamvu abenshi mwizengurukaho mukabona ntibishoboka. Ibi byabaye ku mutambyi Zakariya ari mu nzu yagiye gutamba. Keni imagine umutambyi watoranyijwe, kandi ntabwo bamutoranyije ngo kope ntibeshya n'uyu nguyu. No, n'ubufindo bw'abatambyi bagenzi be. Buramufata n'umwuka arabishima, ariko yinjirana ikibazo cyo kutareba mu isanzure rindi, agendana inshingano gusa ariko ntiyareba mu isanzure ry'Imana. Ahageze igitambo yaje gutamba kirakirwa, arangije marayika mubwira n'ibirenze ibyo yaje gusaba. Ndagira ngo shimira Imana igirenze ibyo twasenze dusaba, ikatubwira n'ibyo tudakeneye. Akenshi iyo ibibwiye umunyamubiri agira ngo ibyo yaje gusaba Imana yabiciye amazi. No, irareba iyo ikubwiye ibyo utasabye ibaye ivuze ngo nibyo wasabye nabyumvishe. Reka nkubwire n'ibyo ngutekerezaho. Zakariya Imana ntiyamubwiye ngo amasengesho yawe yasubijwe, ahubwo yaraje iramubwira ngo genda ubwire Elizabeth ko mugiye gusama inda. Arangije aravuga ngo ibyo ntibyashoboka. Muzi impamvu Zakariya hakaniye ahera akavuga ngo ibyo ntibishoboka? Akoresheje amakuru ya none, areba igihe cya Elizabeth abona ntibazasama inda kubera uburyo bashaje. Ndagira ngo nkubwire ko nta hano na hamwe umuntu aba kugira ngo arenge imirimo y'Imana.
keretse iyo uvuye mu isanzure ry'Imana ukajya mu isi y'umwijima. Imana ibakore ku bwenge, Imana iduhihishurirwa. Ndabasengeye Imana irenze iyerekwa ibahihishurirwa. Umuntu yerekwa bingana na capacité intellectuelle, ariko mbere yo guhishurirwa arabanza agakuzwa akamenyeshwa ibirenze ubwenge yari afite. Imana iguhishurire umenye ibiri mu isanzure ryayo. Imana ibaha umugisha. Zakariya aravuga ngo ndibikunda ikintu cya mbere umuntu uhakaniye Imana hera hayo, ikintu cya mbere Imana imukorera uhava nta makuru mpamo, uhava nta makuru y'ukuri. Niyo mpamvu abenshi Imana ivugana namwe warangiza ukajya ugenda niyo cyangwa siyo. Umuntu uri mu isanzure ry'Imana, iyo no mu iteraniro ry'abera ijwi ry'Imana rimanukiye mu muhanuzi ikavuga ngo mvuganye nawe, uyu muntu ibigukomanzeho ikwereka ko yakubonye, mbere yo kumenya iby'Imana ivuze banza umenye ko wagaragaye mu maso yayo. None numara kumenya ko wagaragaye umenye ko yanejejwe no kuvugana nawe. Ubwo ivuganye nawe witinda kubyivuze gusa, nawe vugana nayo kuko irahari. Iyo ivugiye mu iteraniro biba bivuze ngo nawe nuvuga ndakumva. Renza ibyo rero uvuge n'ibindi, kuko turi mu isanzure ryayo. Aho ngaho niho habera imirimo n'ibitangaza. Paulo yahise mu ijuru rya gatatu. Umuntu uhari akora n'iby'Imana itamubwiye gukora kubwo gukiranuka, kuko arahera ahakura intwaro imutwara kurwana no kunesha intambara Imana itamubwiye ngo rwana na biriya. Eliya niho yakwira urufunguzo rw'imvura yihagarika Imana itamubwiye ngo yihagarike. Niwo Elisa yakoreraga, yarangiza kumva amakuru ari muri Siriya kandi ari hano. Narabibabwiye ntabwo Imana igenda, reka iyo ni logique yoroheje. Imana kugenda iteye intambwe none yahita irenga ikongo yahita yarengiza ngo Mana agenda agenda. Wowe mu isanzure ryawe urimo uri kuyikompara n'intambwe wowe utera, ukumva kugira ngo ikugereho izavaho iri tera intambwe ikugereho. Mu isanzure ry'Imana Imana iricaye, byose bikingurukiye nk'ibyambaye ubusa. Ibi muvuga haguruka uze ntizahaguruka, izahaguruka ku munsi wo gushyira abanzi bayo munsi y'ibirenge byayo, kuko Imana nihaguruka izaba yirengagije intebe y'imbabazi. Ikimenyetso cy'imbabazi kiri kubera nicyo kizakaruma umujinya wayo kubera, ariko abandi badafite ikimenyetso bazaba baje gusohorezwaho umujinya. Uyu mwanya ubutsinzi bwayo nuko yicaye ku ntebe y'imbabazi. Ibyo nabyo bigaragaza imbaraga z'Imana. Ariko Imana ni igitangaza. Iyo wowe ugenda witekereza ngo Imana kugira ngo ize kukureba ari ninjoro izazitwaye agatoroshe, witekereza ngo kugira ngo Imana ikubone iciye kwa nyokorome izamwaka uruhushya kuko utaha ninjoro bakakumerera nabi. Reka da, iyo yinjiye ntikumanga, niyo mwaza mwafunze ntigikingiranwa. Imana yinjira aho ishaka kwinjira ikagera aho ishaka kugera, kuko mu isanzure ry'Imana niho habitse iby'imbaraga zayo. None ibyo mukoresheje amaboko y'abantu mu isi y'umwuka biri ubusa. Niyo mpamvu umuntu uri mu mwuka ahinguranya akamenya n'ibyo watekereje. Paulo yaravuze ngo abanyamubiri ntibabasha kuturondora, ngo ariko biroroshye ko umunyamwuka yamenya byose. Uko kumenya byose tubimenyeshwa n'Imana, kandi ibyo byose tumenya ibyerekeye ku muntu, ariko ibyerekeye ku Mana tuzabihishurirwa ku munsi wo kwambikwa ubwiza busa na Kristo. Aha mu isanzure ryo kwera kw'Imana, umuntu wa mbere uhimbariza Imana mu kwera kw'Imana ni umuntu ushimira Imana ibyo yakoze ahereye mu kwitamba k'ubugingo bwa Kristo. Nimusoma Bibiliya Yesaya 53 umurongo waho w'10 haravuga ngo Imana yashimye kumushenjagura. Hirya yaho hari akarongo nkunda kavuga ngo ubwo ubugingo buzitamba ngo nibwo azunguka urubyaro. Ishimwe ry'Imana rikomeye mbere y'imirimo Imana yagukoreye bigaragara, mbere y'ibintu usangiye n'isi. Dufite ishimwe ry'umwihariko nk'abera rikora ku mutima w'Imana, ikumva ko tuzirikana imirimo Imana yakoze. Kuko nubwo yaguhaye imodokari ibishimirwe, iguhaye kubaho utuye ibishimirwe, aho ugeze n'Imana yashakaga kukugeza ibishimirwe. Ariko hari ahandi
utaragera Imana yateguye kukugeza ariho mu rurembo rw'abera. Hari ahandi hari iby'amaso yawe atarareba, iby'amatwi atarumva. Iyo nzira yacitse muri Kristo ubwo yaterwaga agacumu mu rubavu. Iyo nzira kugira ngo icibwe, imvune zayo ziraturuka mu ikamba Yesu yambaye. Kugira ngo ubone umwambaro uzakwinjizayo yambuye ubusa, amanikwa ku giti Gologota. Kugira ngo wowe ubabarirwe ababaye by'ishinyaguriro, kugira ngo wowe ubone umunezero ku musaraba ateye agahinda. Ushobora kwinjira mu isanzure ry'ahera h'Imana ukigenda ngo Mana wampaye ibyo kurya. Ibyo biri very simple, n'umujura wabyibye yabiriye. Ntushobora gushimira Imana ngo ishimwe rikwinjize mu isanzure ry'Imana ugishima ngo wampaye akazi. Ibyo ni ibintu bitoya, hari n'abatanze ruswa bari kugakora. Ishimwe ritwinjiza ahera h'Imana nuko twabonye umucunguzi. Ishimwe ritwinjiza ahera h'Imana nuko Kristo yatuneshereje. Ubwabyo iyo ushimye irishimwe, ikintu cya mbere bigukorera, nihute cyane mbaho urugero numva ashaka kuba. Ikintu cya mbere bigukorera iyo ushimye, negeye imbere kugira ngo abantu bo hanze turebane. Iyo ushimye irishimwe ryo gucungurwa, ikintu cya mbere bigukorera, bigukura mu isanzure y'umubiri. Wamaze kwinjira ahandi. Nkunda uburyo umujura wari iburyo bwa Yesu yumvisha amakuru y'umujura wari uri ibumoso. Aramubwira uw'ibumoso atuka Yesu, aramubwira ngo ikize niba uri Mesiya, natwe nurangiza udukize. Uw'iburyo arebye ku mutwe wabo asanga ibyapa bihari si bimwe. Aravuga ngo uyu ni umwami w'Abayuda, twebwe turabanyazi. Mu yandi magambo ntabwo tuzira kimwe. Aramubwira ngo no gutinya Imana ntuhitinya. Urabona ibyo azira ari byo tuzira. Aravuga ngo twebwe twituye ibihwanye n'ibyo twakoze. Ngo ariko we nta cyaha yakoze. Guhakana ko nta cyaha kiri muri Yesu byatumye akorwa ku maso, abona Yesu agarukanye itorero. Yakozwe ku maso mwari, yakozwe ku maso, agarutse n'itorero. Aramubwira ngo uzanyibuke ubwo uzaza. Umugabo uri kumubwira ngo uzanyibuke, bari kumwe ku musaraba bose bari kujya gupfa. Ariko umujura ava mu isanzure ry'umubiri upfa, ava mu isanzure ry'umusaraba amanitswemo, ajya mu isanzure ryo kugaruka kwa Kristo. Imana ikwinjiza ahera hayo, ubona ubuzima bukomeje muri Yesu. Haleluya! Uzanyibuka. Yageze mu isanzure ry'ubuzima buhoraho kandi muri Kristo Yesu. Arahera hayo. Aha ntashobora kuharirira ngo ndapfuye, ntashobora kuharirira ngo ndamanitswe, ntashobora kuharirira ngo baranyishe, ntashobora kuharirira ngo ndi kubabara. Reka da, amaze kubona randevu yo kugaruka kwa Kristo. Yesu arahindukira aramubwira ngo ndakubwiza ukuri ko uyu munsi turi bubane muri paradiso. Umva icyantangaje, Yesu apfa mbere y'abambuzi. Yesu apfuye umujura ntiyavuze induru ngo uransize. Abantu babonye Yesu apfuye, umujura abona agiye kumanuka n'itorero yamubonanye. Iyo ushimiye Imana kubw'agakiza kayo, urenga imirimo abarozi bahagarika bigakunda, urenga imirimo abapfumu bazinga, urenga imirimo y'akarande yo kwa sogokurumbi, urenga imirimo yahugejejwe n'umushahara, ukageza ahantu ukagera nayo isezerano, ukahabana ibyiringiro kuko uri muri zuregera. Bene uyu muntu ahantu ageze hose agira ishimwe. Niyo mpamvu Paulo yabwiye Abakolosayi aravuga ngo mujye mushima iteka, nuko bafite ibyiringiro by'iteka bibatera gushima Imana. Barahera hayo. Wowe uracyari gutekereza hafi. Uzi ngo intambara ufite n'abantu bakuvuga, uzi ngo intambara ufite n'abakugambaniye bakagukura mu kazi. Wayi udatekereza kuki Imana yemeye ko biba? Wayi udateke kuki babikoze Imana ikemera ko bikunda? Ntabwo nakoze igisirikare ariko nkunda amateka yacyo. Mwari muzi ko aduyi utamurasira habonetse hose? Hari n'igihe umureka ukamuta ambushi. Imana nibyikunda icyo bita gufata mpiri. Ibikunda kubi. Ariko Imana iri mu ijuru. Ibikunda kubi.
irabireka bikidegembya ku mbuga, bakarenga mu matware yo kwa Farawo, bakaza mu butayu, bakarenga mu butayu, bagakandagira mu nyanja, bageramo bose bagafatwa mpiri. Imana ibikunda kubi. Ibikunda kubi. Ikibabaje nuko wimutse ahera h'Imana, uri mu isanzuru urwaniramo n'ababi baguteye. Aho mu Kinyarwanda niho twita mu manegeka. Iyo nayo ni movezari. Aho ni muri risque zone. Yesu aramubwira ngo uyu munsi turi bubane muri paradiso. Dore ikintu cyanejeje. Uyu mujura yapfuye, ibituro bimaze gukinguka. Amanuka ahita ahura n'abera bari gutambagira i Yerusalemu. Nawe ahita ajya gutraverisa mu mujyi wa Yerusalemu. Ajya mu mutambagira i Yerusalemu. Atambagira hamwe n'abandi bera, abonekera benshi nawe mu mujyi wa Yerusalemu. Dore igitangaza, uyu mujura apfuye ari ikivume, ariko yabonanye na Kristo, babana mu isanzure ryera. None arezwa, ashyirwa mu buzima buhoraho kandi bw'umunezero, ajya gutambagira hamwe n'abera. Nta kibazo yari afite ngo abona nahemukiye barambona bati igihano cye cyari cyarangiriye igorogote inyabihanga. Ariko noneho igihano cyarangiranye no guhamya, we atangirana no guhamya Kristo, yinjizwa mu isanzure ry'ubuzima bwiza bw'iteka. Hari abantu bajya bavuga ngo nta kamba azambara. Ndagira ngo mbabwire ko imirimo ibahesha amakamba ntabwo ari imirimo yakozwe n'abizera, ni imirimo yakozwe no kwizera. Bibiliya iravuga ngo kwizera kutagira ntabwo ari uwizera utagira, ni imirimo yakozwe nuko wizera. Ibintu byinshi ntimubikoreshwa no kwizera, mubikoreshwa nuko mushoboye kubikora. Ibyo wakoze kuko ubishoboye, utabikoreye mu kwizera ntabwo ari byo biguhesha amakamba. Icyo wakoreshejwe no kwizera ukagikora ku bw'izina rya Yesu, ukagikora ku bwa Kristo wapfuye akazuka. Tuze ngo Imana ishimwe. Tugere hafi mu minota ndeba tuyikoranemo. Isanzure twebwe dutuyemo, ikintu cya mbere ridukorera, ridutandukanya n'isanzure ry'Imana. Kuko isanzure turimo, imbaraga zabyo ni ibitagaragara, kugira ngo tudakomera nk'isi tukayinesha. Isi iduhisha aho ikura imbaraga zayo, hanyuma ikatwereka uruhande rw'intege nkeya zacu. Iteka ryose mureba kubiboneka, kandi ibiboneka biriho ngo birangire, ibitaboneka biriho ngo bitangire ubuzima bwabyo. Iyo mureba kubiboneka iteka ryose, aho bigiye niho mujye, aho bigiye niho mujye. Iyo haje ibishyashya mujyana nabyo, hanyuma ibyo wari ufite byasaza ugata agaciro mu bandi. Nibyo tuvuga ngo nari umugabo ntigihabwa, wari we kera, ariko uyu munsi hari abandi bagusimbuye. Kuko isanzure turimo, umunyarwanda yaravuze ngo ni gatebe gatoki. Iyo tugenda tuzenguruka nk'uko isi izenguruka, tugenda nk'uko isi igenda. Ikintu cyose ukeneye mu isi kugira ngo ukibone nuko uzenguruka nk'uko igenda. Iyo utangiye kuzenguruka mu isi wiruka hirya hino hirya hino hirya hino, umutwe urivanga, ukananirwa gutandukanya iby'amasezerano n'iby'imbaraga zawe. Niho abantu bagera bagatangira ngo tujye tumenya ubwenge, kandi ubwenge Bibiliya ivuga ni ukubaha Imana. None wowe wavuga ngo ni ukubaha ubwenge, ukamenya ngo ni ukwiha umurongo ngenderwaho, bije mupanga. Abantu benshi mwateguye imirimo muzakora uyu mwaka, ariko nimureba benshi ntimwateguye igihe muzasenga, ntimwateguye igihe muzashimira Imana, mwateguye imirimo muzakora bitewe na sharije zibariho. Mutegura uburyo abana bazajya kwiga, imishinga muzageraho, muyitegurana n'amafaranga muzayikoresha. Ariko abantu benshi nimureba, harimo abantu batigeze bategura gusura imfubyi, ntabateguye umuntu runaka. Usanga mwarateguye nzatwerera abantu aba naba, usanga mwarateguye ngo nzabigenza gute. Ibyo nibyo wakoreye inaha ngaha. Dore ikintu gitangaje rero, impamvu muha abantu umutima uhagaze, nuko iteka ryose ubitegura utaraheraho Imana. Iyo Imana idimbye mu gatoya k'isezerano, bihita bigucanganyukisha, uhita uvangirwa, ugata umurongo ukavuga ngo nari nzi ko bizagenda gutya, none birahindutse bigenze gutya. Kuko iyi Imana narabibabwiye, iyo ishaka kuguhamagara kugira ngo ikubone aho igushaka, ivuga ibingana n'amarangamutima yawe, hanyuma ugahindukizwa nuko ari byo ushaka ku Mana. Wageraho Imana igushaka ikavuga ibingana n'amavamutima yayo, ntibe ikivuga ibihuye n'ubwenge bwawe.
mwihangane niba umwigisha yafininnye. Muvandi mwene data, hirya y'ibyo utareba hari Imana ibyicaye imbere, hirya y'ibyo udafite hari Imana ibigufitiye. Pawulo amaze guhishurirwa ko ibyo ashaka atari bihuye n'ubwenge bwe, yamenye aho bibitse ko ari mu kiganza cya Yesu. Aravuga ngo gusiganwa no kurwana intambara nziza, kurinda ibyo no kurinda ibyo kwizera. Harangije aravuga ngo ibisigaye mbikiwe ikamba iryo data yasezeranije abamwizera. Aravuga ngo ndimo ndasiganwa, simeze nk'utazi yonge. Ntabwo ari gusiganwa asiganwa na Yesu bifite, no, arasiganwa n'ibimukurura kugira ngo arenga aho bitamufata, afata ibyo Kristo yamubikiye. Kugira ngo ugere mu isanzure ry'Imana nuko wiyambura ibitari iby'Imana. Hanyuma ibitekerezo by'umuntu iteka ryose bisigara mu bantu. Ibitekerezo by'umuntu birangazwa n'umuntu, kuko iyo umuntu akuvuze abagusinyaye, iyo agusinyaye urahindukira ukareba aho ari. Iyo urebye aho ari ubutaye intumbero wajyagamo, tayari n'amasezerano yasigaho ukajya kurwana n'umuntu utitwaje intwaro z'Imana. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo murwane intambara nziza. Bwa mbere ni ukureka iby'isi gukururiramo ukagendera ku isezerano ry'Imana. Mwamba hafi tugasenga n'Imana, Imana igukore ku bwenge, ikwereke mu isanzure ryayo. Aha hantu muririmbye wahazamuriye ijwi ari kuririmba, iteka ryose yamanuka n'amagambo mu ndirimbo atazi. Aha hantu umuntu wahasengeye ahura n'ibihe byiza bimutwara guhimbaza Imana, Imana ikajya gukora ibindi. Muzi ko umuntu uri mu isanzure ry'Imana atavuga ibibazo, kuko mu isanzure ry'Imana nta bibazo birimo. Ujyanwa no kuvuga iby'imbaraga z'Imana, kuko nimwo bigaragarira. Mu gihe uri kuvuga iby'imbaraga z'Imana, Imana ibiri gutunganya ibindi byahagarikaga umutima wawe, kugira ngo naho nuhagera uhabane ishimwe ry'Imana. Iteka ryose umuntu ushima aba amaze gutsinda intambara, umuntu ushima aba amaze kunesha Satani, umuntu ushima aba ari kunezeza Imana. Umuntu unejeje Imana ni wirinda kugira ngo abane nayo iteka ryose. Nshaka gusengana nawe. Mbere yo kugira ngo dusengane, ntabwo wigeze ucogora ugatakaza umuzuko wa Kristo ngo urambure ikiganza tugufashe gusenga, aba ari wowe twinjiza mu isanzure ry'ahera. Erega ahera h'Imana tugomba gushimira ni mu mirimo myiza. Tiwaba hariyo wakoze itari imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo urambure ikiganza tugufashe gusenga, Imana iguha umugisha mushiki wanjye. Wahaguruka aho wicaye, mwahaguruka aho mwicaye, wahaguruka aho wicaye, haguruka aho ngaho wicaye. Tukwinjize mu isanzure ry'ahera kugira ngo ubone ubuvuga amashimwe y'Imana. Imana ibaha umugisha. Mwari muzi n'ikindi, aba diaspora abanyarwanda bari mu mahanga, niyo bakora umuganda mu mahanga ntibaba bawukoreye u Rwanda. Icyo wakora cyose wizera Imana ukagikorera mu bwatsi butari ubwa Kristo, mu murimo utari uwe, byose ntibigera muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu dushaka kubanza kukwinjiza mu bwere bw'Imana kugira ngo abari gukorera imirimo yo guhimbaza Imana. Imana ibaho umugisha. Reka twigombe Alex adufashe gusengera bene data. Kaduhite dusenga. Mana yacu, ijambo ryawe twese hano tumaze kuryumva kandi rigeze mu matwi yacu, kandi hari bene data bashiki bacu bamaze kuryumva kandi bararyakiriye, ntibagendeye mu bushake bwawe. Kandi ibyo umuntu wese yavuga ari inyuma y'urugo akabyitirira abo mu rugo, suko byamera, kandi ntiyafatwa nk'uwavuze ari mu rugo. Aba bari inyuma y'urugo ariko bifuje kwinjira mu rugo kugira ngo nabo baraganwe kwera n'abana b'Imana. Niyo mpamvu tubasengera, ari byo bamaze iminsi bararongotaniyemo, ariko turabakire nawe ubakire Mana. Turabasengeye kandi ngo y'izumwijima zababoshye uzibabohore uyu munsi wa none, kugira ngo nabo baze dushimane, nabo bagira amaso areba ibyo tureba n'ibyo twumva, kandi bagira umutima wakira iby'ubwami bw'Imana, kandi ntibongere kubabarwa nk'abari inyuma y'urugo, ahubwo baboneke bari mu rugo rw'Imana, abana b'Imana bagisiyoni, kugira ngo nabo mu izina rya Yesu bagushimishe iteka. Urakoze, tugushimiye kuba bohoye, ubabariye kandi baretse inzira z'umwijima, hanyuma bakinjira mu rugo rw'abana b'Imana, kandi bakarwana nawe ibihe bidashira, kandi ukabohora ndetse ukatira imitima yabo mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ijwi ry'Umukanguzi.